ku isaha y'isaha 5 n'iminota 57 nibwo hagaragaye ifoto kuri Instagram y'umugabo witwa Kerema. Ndimo ndakeka abantu babiri bashobora kuba bagize gute bamfotoye bakohereza amafoto. Ujye umvugira ngo number 1. Eminyawe Rukundo Emmanuel. Yesu we muhungu wanjye. Number 2. Ujye bana amena babu Rwanda. Nari mfite ubwoba, babu yari afite ubwoba, Emmy yari afite ubwoba, ukajya gufungirwa mu rubanza rw'undi muntu. Kubera iki? Yago mu bantu yaketse ba mbere harimo babu na Eminyawe. Mvugira ngo twende basi. Twende basi. Twende basi. Twende basi. Emmy yiswe igikeri na Yago. Mvuze ngo neza wa mwana wa mfura we kubera ko Jari na Brianne yaga bafitaga abanzi be n'ubundi yari azi ko Eminyo wari umwanzi ugize gute uri aho ngaho kugira ngo umwanzi mwanzi kuki atabara wa ifoto kujya yohereza Rene na Filipita batagire banyote kwizo chess.com isibo.tvhd.com yego uko umuhonya mbaga zabo cyangwa se kuri mi.rwa urumva yego kukubakeka yari afite ishingiro kuko bari abanzi bari bagize gute bari baraho ngaho kuki ari umuntu wamwaporode nyina akamwita cyangwa wayibye kuki imyanzuro ubanza agenze kuriya ese uko yakinishije ribu suko yakinishije urukiko turi kumwe kandi na Sana Juice yo mu gakombe ni ji nziza ni ji wabona muri alimentation yes ikwegereye ni ji wabona muri supermarket ni ji wabona kuri boutique ikwegereye harimo mango apple ndetse na cocktail ku nisobanuro wamakuzo karindwi 8/22/13/44 kuwifuza kurangura Sana Juice yo mu gakombe uburyohe ntagereranywa ndabasuhuje yemwe mbaye n'ikaze nimwe tubana umuswi wundi nimwe mukunda mukanakurikira amakuru n'ibiganiro byacu 5/5 ni 3D TV Rwanda yewe nitwa Romeo Jambier ndi kumwe na Onika Suez Lixi Hambaga turoka tavuga ari intro sacho vuma cha JPZ sombrero yo boy yo dano badman P Onika the squeezy the handsome boy the handsome boys the beautiful can you tell beautiful mbu mukobwa mwene muze according to you all most of all they used to call me a handsome boy obote prince Onika was broke and the black after he Oyada ntagaraboneka after his camera gari is onicet yego ni P Onika tugiye kuganira uyu munsi ntago bisanzwe ni kigano tugiye gukora mu ijoro kubera impamvu zigeze zitandukanye ni ndibaza ikibazo ari uri kuvuga asa nijoro ari umubaza asa nijoro ikiganiro gaposho gisa gite kirasa neza kubera uvuga asa nijoro ubazwa asa nijoro ikiganiro gisa gite kirasa neza kubera ntarashanje Rwanda sha gusa nawe ntago ukunda wango interesonde sha oya urasukusuko insukusuko eh urasukusuko konsuko eh urasukusuko kabisa nta cyahindutse ubwo nyine ntakonde yego impamvu nchatse ko dukora ikiganiro muri iri joro ni inkuru yirije umunsi ariko nashaka ko tuza kuza kuganira kuri iyo nkuru gusabwo tuganire ku bindi byabaye abantu bategeze batekereje cyangwa se ngo baboneshe amaso ni ku rubanza uwitwa Nyarwaya Innocent aregamo Eve nyuma yo kumushinja kumwibiracano ndetse n'ukikurugaza kumuhamya icyo cyaha ukanamukatira igihano cy'imyaka 2 isubikiye mu mwaka umwe habaye byinshi muri urwo rubanza ndetse n'abanyamakuru babiri bendega gufungirwa muri urwo rubanza bitewe n'amakosa bakoreye muri urwo rukiko muri rusange nimenye ngo tuze kuganiraho cyane mu buryo burambuye cyane nyinjiza mu rubanza n'utarukurikiye neza amenye ngo reka nduhere Kacyiru mu mudugudu w'umutako kagari narakibagiwe aha niho ubera storytera wanyabugondo kagari kacu kibaza kagari kitwa kibaza umudugudu n'umutako umurenge ni Kacyiru yego ngereye niryamije ndyamye pe sinziriye aya ndabeshye ndabona reba kuri Transfer Market
ndewe tukahuriya na Alvarez batete tukamaze kumuzana Alvarez atari tukamadide amaze kumuzana oyine ndi kwirwa yamaze kubuza uko ejo najyambe witwa Fabrice Romano avuga ko ushora kura birangye uko witwa Daniel Romo we yaramaze gukusoza bitame di contest muri Barcelona yego ariko hari umubiri waramaze gutaha eh kuvuye mu rugo vuze ngo iki eh ndabyumva hari umubiri hayasigaye roho yawe umubiri wagiye nko muri dusha nuko cyangwa umubiri uri mu buriri oya roho iri mu buriri umubiri udahari utashye byone kuzikoraho nuko rero uwo umubiri ugiye nagiye kumbuga guhura nyamaka nibwo aruhugutse inara yempuze arazanya ngo ndi serie nuko mbanje kubona nyambaga ndareba nabanje kumunje mayitwa Dr Janvier yamurebye ko niwe muntu wa mbere njyeyo naryamye mu gitondo niwe muntu ndeba nasohoka ikiza witwa Punditi nkajya kuri Venke nasoza nkajya kuyitwa uyu nguyu ushutingira Tonzi Eriel Sando niba ndiba sitati zaho mbere yuko nkibyuka ndareba ndibyabaye ariko mbere yo kubivuga sha hari pasiteri witwa Mboro ngo bamutwikiye ibintu byose muri South Africa ngo sha Mboro disi wamuhemukiye nanjye yambabaje Mboro yahemukiwe arahemukirwa afunzwe n'abantu batanu sha bazira baramuhemukira ese bazize izina urasa abanyarwanda bageze bakagira ngo ni ibindi bindi oya izina risa ntago uzi wa mubirige mwataka wo bubirige oya ntago uzi umusuwisi amwita Mboro umwirabura Muza Chris Avera yajya kogeza batsi. Mama nzi kumwemoro ngo kumwemboroza. Kanya wango kumwama kumwogeza. Nuko rero ndi kwisasira. Iya kabiri. Muri Indonesia. Ukumwira kwa mwivugishwa Philippe tashatse umugore. Emile nshatse umugore. Papa Stava shaka umugore. Spoiler shaka umugore. Muri Indonesia ngo umugabo yabwiye undi yamuhogeza kunyiri gushaka umugore. Yamwishye. Congratulation and celebration. Oya di. Muri gereza se bago congratulation. Nukuvuga ngo kudoza kunyeke ngo turongore kuko ngo asa umushinga. Indonesia bamunanguye. Kabiri. Iwayo nk'imisagara. Ari umuntu twavuganye mubwira ko ni mukiye ejo niziti. Eh hajya ugiye muri site. Ugiye no muri murazana koko. Janvier mu bimenye ko afite umwenda mwishyuze. Asigatiye mu nzu ya miliyoni n'igice iruhande rwa First Lady nako First Dot mu nzozi gatatu mu nzozi ikimisagara yego umwana ngo batuje undi flash ayibuze icyuma mu mutima cyera ngo rushe ko zarambaje irangura izina ry'Imana bana babiri bavukana ibaze nawe flash akakana iragura ibyuma mu mutima flash Aresheke mbona ihari mu miryango nta nubwo ari mu miryango gusa ni okay twe dukura ngiye mbyiruka yego nakuze tugira maison de jeune ano twagiraga ama centre de jeune yego kabuga yarakoraga cyane kimisagari washora koraga cyane twagiraga jeune de vacances muri gihe niho hazamukiye hano bakinye kuri mabyiringiro lag bavuye muri jeu de vacances twakinaga kimisagara yego ntago umwana yabonaga umwanya wo gutekereza ubugome n'ibibi yabaga afite umwanya wo kujya kwitagadura n'amafilime twarebaga batwerekaga amafilime y'amatente ari ya kimisagara kuri maison de jeune yego na club la fiki nayo hose mbere muri ibyo ngibyo icika ry'imbaraga zo kuba haracitse imbaraga mu muri ayo maklabu bituma abana baburira ibyo bahugiramo ari benshi ngo babane bagirane urukundo nk'urwo twakuranye ikindi atanga urugero ngiye muri Kigali nge uzi ko njye mvuge nk'umwe nabayemo cyangwa se nzi neza nahabaye umupeti nasanze kuri ba horror movie haje gashikike gato imyaka nka 11 mbonaga kubisa ikintu bituma uhanurana urabuze umuhanurano Jido ya wa mugere bakubita hanga hagutse eh mugatuzu kikaraka kubera yaramaze kubira muri filime babyeyi mu meye kintu muganiriza mu mwereka abana nta mwana yemere kuri filime birango bya bitango iki bya bindi bya bashumureta bya bindi byo rongutani kaci rawamaze ibi bikaci bari ba Jonathan Taylor umunaka kubita hasi ba Roman Reigns abanda teka
mubereke ibitente barebe papa sava none rekuntu umwana abana bagenzi bakina babacuranga gitari yego barebe amenya ufashe ari kunyuranya no masantere nkari amasantere mamaze iki bajye bese ndaje nanga kimisagara bajye bakine nabanye no kuntu sinzana nigeze kumva ni bari inkuru uzi no mesaje je ne sigeze zishyuzwa simbizi nago ndi show nibyo numvishe bivugo se cyako tuvugisha buri cyagata ba groupe square kimisagara batoye cyacu bwa kirimo tapa wagishyamo tishyo niko uzi ukishyuza se yabahandi mbaza amafaranga twishyira ko niho nkinira nuko rero tuzamo oyera tapa wajya mutishyuye none se yego turimo turakora ibikorwa remezo byiza byinshi rwose ndabikunze cyane ariko se nibiba ibya bifite abatifite byo biraza kuza kugenda ntago leta ibi bizi mwana wa mwana bamwita nde umwe waje kokogeza match kuri muri RB wandi wa warigana wa warigana takana gato his excellency byacyo kwa samukarenzi niwe wabisa bikinisha gishye yego ahamagara kuri kuri Hadion yitwa Gilbert Gilbert yego Gilbert nawe ngo nange kwangu ni mugisha Gilbert yitwa Gilbert inde Gilbert yego ni Gilbert nibyo yahamagara kuri Hadion avugana his excellency yamusabye ko hakurikiranwa impano z'abana bo mu byaro. Question agari y'abana bo mu byaro ni y'abana batishwa dafite ubushobozi. Ariga nange naradindiye. Haya bivuga ko bro su gutibya bro. Nje no baretse gato. Je demir witi man. Witwa Jamari ntago barasuka beshaje muri Burera baduhisemo. Tugomba kuza muri junior Rayon Sports. Peruka nje Jamari ntago barandura gusa. Sinzi ndugo byarangiye gute ni nge mwana wa mbere waruzi zamu muri kimisagara uyu kwizera urivegishwe ku yungu uyu ngu yanzaga inyuma none birangiye ushizemo na ka discipline wenda ariko ubu kwizera urivige ashobora kumbwira ati we icarariye butuje ariko buromewe se na pionika bari muri futu reka twigendere karagaciye muri vuba kuntu agiye kugura nyambaga bamuye na statue yitwa Karisa John Kedron Owakabi yego apostinze yago aravuga ngo nyarwa ngo baze kugera ku rukiko ukuburana ndamaze ni yago ari kuburana ibiki arambira ngo wa muntu mwibye cano bagiye kuburana yego ndavuga ni are you sure arambira ngo yego ndavuga ngo abere ku rukiko rwa ruguru se rwa rwisumbuye arambira ngo yandi rwandi rwibanze tugiye no kwa King James hari ku isaha isayine no 55 yego Samagara cameraman wacu twa Mirere ndabwira ni ube tayari ngiye kubanza ngero ndebe koko bari ibyo koko John anyeretse yagariyo cyo gusanga sanga rwarangiye ntacyo cyo kugira abanyarwanda gifite ni ngero gasanga ni rwatangiye cyangwa se hari ibintu bihari ndaguhamagara ubwo ikibazo cy'uburwayi bw'amaguru muri iyi minsi nabanje guca mu gakinjiro ngo uri inkweto zifungwe kugira ngo Mwenye kujia mga mga chinji. Urugwa ya midido se? Urugwa ya midido? Hichini chivago na gaido ji midido. Awa nwambari kwe tozi funzi wala bizi yo. Isto baje chire chire. Chira nuka nibicho. Aya kushushuka pana kuna uka. Na hizi mwenye ya hindi. Mwushushuka. Nja kuruchiko. Nageze saa tano ni mwota makumilabili niviri. Na hajeze nyi ajira. Na sanzu musore. Ukunde choice. Yanambiye ko ngo muri wa mwandiko twasohoye ngo byabaye bibi. Ngo rakubita gatoki ku kandi. Nuko rero uyu mwandiko se. Mpasanga n'uyitwa uyu mwana mbwira. Bayerik navuze ibyacu n'ibiki ntago byibuka. Tuvuga ko the choice ya kabiri iriho. Yego. Tubireke. Tubisimbuke. Mpasanga uyitwa Vare ni usigari cameraman wa Yago. Yago yego. Yego. N'uyitwa Rene akamera kuri ntuza systeme diro aha ni uko ngirene nyine okama eh eh okama nuko ndazo nibatangi bati hoje ndagenda mu byo baherwe tsanga mu police uhari aranze umukobwa arambira ati eh ni jama bati cyamamare bani cyamamare ni Yesu nubwa ni se hari imyana bati wapi huzuye uko nabosanze fils meze nkwicaye hasa sutamye fisi wa ndio kwa jarasi kama ye eh ndaza niganira n'abantu turaganira kandi ni hagaze abantu n'abandi bantu ngo ntagari ari waburanaga ari uriya ushinzwe icyo cyaha yego habura n'abandi bantu babiri basoje nibwo ari yagezweho aganira ndangwa niko yitwa izina rye ndangwa ndangwa ari ah
Sargos, nanti kai ari tenin tu tenin jeu. Oya nago ari aja aku ikut. Ini kau nariins. Oya naga. Sanga ni ari, mama garamace. Umi zat aga poshu. Hmm. Ini surai je kau lagi aga poshu kon. Hanyuma, arabula nawa fukumi londorong. Enen uza kimi sans gue. Jira gurcha. Ako papa wa enen amu uji jeu. We VA. Wa guzimo tu kanga ni bachi rosu bichi garugo yamu tu kai yuka yuka ita. Kora mbuto. Ari. Eko paises. Afugira imyirondoro bavuga ibyo aregwa aregwa kwinjira muri mudasobwa kwinjira mu mabikwa ya mudasobwa iragize insomere ikoresha rije insomere insomere WhatsApp yange kubera kuntu tuba tufite amabanga duhisha ngasaba ama password yo kunushira ama password ariko abana gapfusha ko kunja amabanga y'abana nabwo n'ukugira mu buryo butemewe ku makuru abitse muri mudasobwa cyangwa mu rusobe rwa mudasobwa yego Je cyaharegwa rwango muda impamvu umurege ibingibi ari ari cameraman wande wayago oya sekandi yego ehe inkuri baye cyashya ari ari cameraman akisimbi witwa umutuzo anete cyaharugwe niwe liko ifelibiza ndi habanje jaja ahitaza umutuzo anete ehe ahitajyana na nuri ya kido Ehe safa kido yego kandi I think ko nta namezi atatashize none se buri mutanga tari ko Ferdinand inde harundi Ferdinand inde simwibuka ariko hari mundi mugabo ari yaje asimbura mu meza tatatu haje bakamaramane bane yego ariko nawo ari yasimbe w'umugabo ni Ferdinand inde sinibuka izina rye yego ari yaregwaga ibyo ngibyo mpamvu ivuye ko ari kwinjira muri mudasobwa Ari ya kamera ga akeditinga akana uploading ubwo kandi aba editors n'abantu ba uploadinga kuba yahindura email cha password igiye telefone yaba yizi nakantu koroshye yego fuse ngo wasanga yago yaraje mu bindi bintu agasigara telefone yande ya yaga kaise ku meza yego ara kasho kubihindura da code agenda asaba message password kubara ko yago nta kimemba yago ntaga ntabandi mwana ko editinga Nuko na uploading. Uchita kwa nuko kujya gute gusohora. Yego. Ucho kita kupublish. Wewe nuko publishing. Yego. Urumva rero ntabwo yigeze amenya ko password yigeze gute? Yahinduwe. Nubwo ndabigaruka kandi andi makuru mfite. Aha, icyo ngukundira sha. Urumva? Wundi we ntugushiramo iyo nkino. Uretse nshiramo gute? Muzankunda. Wenda nishaka n'ibiva ariko bizatinda ko munkunda. Ari, ibova rero ibyo ngibyo. Yero bete nibiki? Ntabwo amurega kwiba ahubwo we Yagiye mu mashini yago ahindura ibyo byose. Ashaka kugira ngo bigire gute bibibye. Ntagara ukwiba. Yagiye mu mashini arahindura arahindura. Ubwo se nyine kugira arimo kwiga ku editing. Ubwo se umucamanza ni umwana utavuga ngo ni ukwiba. Icyacyo kwiba kibaho. Guhindura. Icyacyo kwiba mu makuru kibaho. Yinjiye mu kibaho rero. Kibaho. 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 Ahindura password yago ahindura izina rya yago TV show ibyo ngibyo kwisobanura kwa ari yemeye ibya fako yabikoze kuko yego ariko bigaragara ko mbere yuko ajya kuri ibingibi uyahamagaye nyarwa inosa nyarwa akamubabarira first of all yago tumushimira hanga ntabwo abaye gifura ngabika inzika nka mugenzi we yaramubabarije mugenzi we wese mwe wa kamera se Hawa iki kindi se Nyina hari kintu cyabaye kindi se Ngo ne nuko nyine None se ndabona nyine Murafungije se Mvese kamarada mbira ngo yatanze ngikirego twakomeje cyandeshye cyo kurega yago Eh ari ku uyu munsi abayibitangaza Nuko rero wamfura Ari isobanura byagaragaye ko Uyagwa mabariye habaye kitwa mediation. Guzwa cyase niko kungwa ubunzi. Yego. Hagati y'ubushinja cyaha ndetse na ari ndangwa. Yego. Bibaye uwitwa ari ndangwa ndetse n'ubushinja cyaha warumvikanye bandika inyandiko yo kumubabarira. Nyuma y'ibyo ngibyo byose bibaye mbibutse neza abanyarwanda ko Iyo ushinja cyaha bwanditse cyangwa se bwa kucyinyuta mediation nk'ubunzi n'uregwa urega nta burenganzira bwo afite bwo guhindura igitekerezo.
ntacyo kimwe yagomba kuvuga igihe ubushinjacyaha ndetse na ari ndangwa wumvikanye keretse agavuze ngo imikemo y'urubanza sinyemera akajurira yego naho ntaje mba afite hariya igihe ubushinjacyaha buhitegeko bahabwa mubasha buhabwa n'itegeko babwemereye gukora icyo bita mediation hamwe n'ujya gute n'uregwa hakano kibuke kayagwa watubwira ubushyiremo Uzo kujibuka uko hajya muri dusha agenda byo kakantu yego nuko rero aragasabune kasi igikontoro cha moviti nuko rero mukugeramo mu mwanzuro batugetse kafungwa cyangwa gufungwa ukatirwa icyacya muhamye akatirwa imyaka ibiri subitse mu mwaka umwe baza gusobanura icyo cy'abanyarwanda ngo ari kubyumva bisobanuye iki cyangwa basobanurire basobanurire imyaka ibiri subikiye mu mwaka umwe ubwo ni igihano akatiwe ariko atari bufungwe araba ari hanze mu gihe cy'umwaka umwe bisobanuye iki rero muri iyo myaka ibiri bisobanuye ngo mu mwaka umwe agomba kwitwara neza ku buryo atakongera kugezwa imbere y'ubushinjacyaha aramutegerejwe imbere y'ubushinjacyaha yahita akatirwa ya myaka ibiri yego yasubikiye muri wa mwaka umwe yego nibyo niko mbisobanuye neza yego uri mfaranka sosha nago sha mindere ba ndongozi sha akavuga ikivugo cyanjye sha ehe ndumugabo ku rugara rw'inkono aho ni hubu bwo kugama gaga wandi igishwe ndakubona nka kwibwira ngewe sindi gatoto bakanda bateze gateganya zaka gatabaruka igani bibaye ndirabaje hanyuma ibyo ngibyo eh nda umuntu ndawibikije nuko nino hamote nyine ni saha byawe mu rukiko ndabyibikije ibyo ngibyo byose birakatiwe birabaye umusaza umushira umucamaza avuze yavuze ati cyo bita ro president urukiko ku president w'urukiko aravuga ngo gwibanze rwa Nyarugenge yego ni wa wundi w'inzobemo ukuntu ageje Jean Platine niwe umwanditsi wa Jean Platine umwanditsi ne nabonye wandi wamwe ngo bushize niwe wamfunze eh niwe Jean Platine niwe wari waruhari eh niwe Jean Platine eh w'umusore Amose. Eh, yo deja pratine. Ura nange nuko. Eh, nuko rero. Ubasha. Mucamanza baragira ati. Kuva kakanya kuri isaha, kuri isegonda, kuri ndakika inyandiko. Y'umushinjacyaha ndetse na ari ndasingwa na ko ndangwa. Ndangwa. Igomba kubikwa. Arongera agira ati. Icyemezo cy'urukiko kuva kakanya uyu munota iri segonda kigomba gukurikizwa bivuze ko ari araye he mu rugo ikindi ari yataka ndavuga ati mfite umuryango mfite abana mfite umugore nyitaho nyabuna mu cyongo nizamba bigende nuko ngo mu gihugu cy'u Rwanda mu magereza ngo hari bucukike bw'abantu bahari bivuze ko first of all fasha unkomera amashyi kugira ngo dushimire kamanze nyakombe Tugise mu nzego ndashima. Dushimira ubutumire bw'u Rwanda. Yego. Urabona mbere ari kudubwiye utera gufunga abantu gusa. Wakwita ngo umuntu gatujye mageragere cyangwa se iki? Ariko ubu ngubu man eh eh. Ntago bakigenda ku bya bintu nyine. Wana ku butere bw'u Rwanda basigaye akenshi bugenda kujyana ugisubitse. Nyine ntibakishi ntago gufunga ari gatsiko gukosora umuntu. Urabona ko ngo babyita ngo kiwe babyita ngo iki muri technique yabo aha ngo gufunga nirenga yobora gufunga abari irenga nirenga yobora gufungura sinzi ukuntu babyita ko mumfashe nyine nuvuga ngo gufunga igihe ubundi byarenze urwego wowe jya akeza ngo gufunga igisubitse bakujyana mageragere cyangwa se muzindi ngereza ako babonye ibintu bikaze cyangwa se bikomeye cyane so ubutara bw'u Rwanda icyo bita justice mu Rwanda existence Paul Kagame rwose nzakugwa inyuma mu byeyi ubutara bw'u Rwanda nzabagwa inyuma muri abyeyi ukuyemo babandi barayo bakera mbabarira bajya kubita abantu mwa genda bemera abafande banje bariya bariya ndabemera hafe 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 sha ndabemera abafande banje uturagenda akagizwa kagabanye rondo eh uturagenda akazi k'abanyerondo
Eka tujye mu mwandiko sha. Bamenye ko abantu mba imvura nigwa nzimuka. Tutaye ikiganiro cyari tugitangira. Ngende singende. Uyu utangira ikiganiro. Dore bika kanu kayago? Oya turakagira ko tukagiraho nyuma. Aho uzo kwibuka. Ku isaha. Mhm. Isaha 5. N'iminota 57. Nibwo hagaragaye ifoto kuri Instagram y'umugabo witwa Krema. Isi Krema. Mhm. Yari bonwe nande wa mfura we. Ntago mbizi se narimari. Yari bonye nkwande. Na yago. Yago yabonye ifoto ye kuri Instagram ya Krema. Yajyanye n'umukobwa witwa Krista. Amakuru mfite n'uko amunyekana ndavuka muri Canada. Aha. Wataramujye mu buryo bwihariye. Ndetse na confiance. Confiance we. Yakoraga ku isibo no kuri The Choice. Basigaye cyane yitwa ntago yo kwizina ryaje. Ah, confiance wo mutipe. Ngufi ya uru cameraman. Namuzi winzobe. Oh, wigikara. Eh oya nagaru. Akunda gukora ibyegeranyo. Yego, undi nzi n'ubigikara akoraga ku isaha. Yagara avuga ati: "Bwana mucamanze." Ubwo rubanza rwabereye mu mwezi, nako muri rusange. Ruhame. Mu ruhame. Iri wari mu mwezi. Oya ntagari mu mwezi ariko ntago bugiye gufata kamera namo. Kamuntu wasabye uburenganzira kugira gute? Ah. Ufite soro yaki? Yo mu rukiko. Yego. Muri sare ya gatatu. Mhm. Nageze kumba aho nyambaga gute. Mhm. Mucyamamare. Cyibinya rwa uyu muhanzi muri ya mbere kutoka Uganda, the baddest. Mhm. Na bare de waranyemeraga. Bakabere baranyemera. Bawizo baranyemera. Baze kibi baranyemera. Yego. Imvuze ne. Baze kibi. Yego. Na ndinje ndi na hana batatu. Na hana batanu sha. Eh bundi rukarwa bishingwe. Reza hari ya gute. Eh. Ndi na hana batatu. Avuga ati sibyagenze gute mu cyamanza na mucara. Batireneho. Ndimo ndakeka abantu babiri bashobora kuba bagize gute. Bamfotoye bakohereza amafoto. Mhm. Uje mvugira ngo number 1 number 2. Number 1. Bivuga uvugira hejuru. Number 1. Eminyawe rukundi Manuel. Yesu we muhungu wanje. Number 2. Uje bana amena babu Rwanda. Number 3 subwirimo ra. Number 3 nari ntago ndibuka izina ryari hari karahari nawe bari batatu bundi. Eh, babanyamakuru? Eh. Ndi ntago ndibuka izina ryari. Akora he? Sane mushya pe. Nibwo bana nimubonye ntago nibuka. Mhm. Ako no mutipe byose bigikara. Ufita kaboroka kade kusha ka kaboroka zamutse. Zazanye gushashira goke. Imeze ukuntu. Ikira nkiva nkira. Ndiko nka zada ndi wiri bwirake. Eh. Ejo kubana nkira nyogoshoye. Telefone ya babu ni eminyawe zafatiriwe. Back in days. Uri ku telefone ya sonde mu rukiko. Twari twicaranye bahise bamufunga. Yego. Ivugira gufungwa ntarabigeraho? Eh. Nabyo birimo se? Watuje nakubwiye ibyo nkubwira. Iminyawe na babu bafunze. Ntabwo ndi gusesengura ngiye naje nk'umu storyteller. Bituza nkubwiye ibyo nateguye ndaza kukubarira inkuru. Tell me the story. Urumva? Mhm. Ni ukuvuga ngo telefone zawe zafatiriwe. Ntabwo ari gufatirwa. Zafashwe kugira ngo zisuzume. Basuzume barebe niba atari bo bafotoye yago bakabisakaza kandi bitemewe. Yego. Ibyo ngenda bise. Basi bo bafoto cyangwa se bo bajyanye mu kasho. Niyo sino kuyasiba gusa. Hari ahantu baba bene nyumbani. Hari ahantu buri kuko reba munyamakuru kazi. Umwe kuri YouTube w'inzobe. Eh. Ntumwibuka? Yego. Umwe ukunda gusuka utuntu dutoko. Yego, utunweri. Eh, yigeza gufata amajwi. Mu rukiko. Ndabyibuka turi Nyamirambo. Aha. Hari ubwo bwisumbuye. Eh, bahise bamwigize inyuma gatoya. Eh, bamubwira bati, "Ese buriya ujye umenya ko Ngiye kunyemera. Nuko sha wamfura. Ubwo bivuze ko gufata amajwi cyangwa amashusho mu rukiko. Ntabwo uburenganzira. Iyo uhabwa uburenganzira ntiwemerewe gufata inteko iburanisha. Nuko babyita sha amategeko. Mujye mumenya amategeko. Inteko iburanisha mba. Nuko rero. Barazifata. Barasafata barasuzuma basanga babu Rwanda ni iki? Umwere. Basanga iminyawe ni iki? Umwere no muhungu ni iki? No umwere. Nari mfite ubwoba. Babu yari afite ubwoba. Emi yari afite ubwoba. Ukajya gufungirwa mu rubanza rw'undi muntu. Kuko yari afite mwabare babu koko. Umwe arafunguwe. Avuye ejo bundi hariya hirya. Kandi se babu nafite ufu usubitse. Yego. Ibaze none bisa biyonja bikaba. Emi nyawe ifite umuryango. Umugore bakunda n'umwana bakunda. Umufunge nawe agenda siga umwana ngode ane yarozaje mhm shotiche ndagira nti
bikira maranye n'ijuru umwami kazi w'isi n'ijuru fasha rukundo Emmanuel ntafungwe na babo ntafungwe uko hari ugufungwa kwa babo na eminyawe kora basengesha pionika basanze nabyo bakoze byakozwe da tutazi basuzwa telefone zabo amfurawo umutima uguye mu gitereko ariko rero muze kwiba ikiganiro kuri the choice live the choice 2 mureho ikiganiro emenya kuranye na babo sinca gusura mu matiku yavuganye yavuzwe hagati y'emi na babo muraza kwiba bari gutikura se anabonye emi yaje ashaka aya ndabikina emi yashotoraga babo kuntu pondi nawe yinjiramo avuga ko pondi tuwe ibyo cyo cyangwa se ngo yigibishije we bahemenya we na babo bizamo ngo politiki yaguze cyane ngo yabasaba 2025 yari amatiko bwa buntu butarimo yego yego gahunda avec sa intelligence noza intelligence quotient iraga le munsi jana 40 munsi jana 40 yego ndi nyinshi bari ejura 200 inyari jana 40 inyinshi biri uvanga intelligence quotient inyari akenshi biri munsi jana 40 mayinazi jana 40 oh jana 40 ryuzuye Shobwo ni numvise ngo hoya nuza Einstein yari afite 13. Ubwo naho ngaho. Eh, umuntu munini. Ako nziko nyine gakye ni 100% plus. Hoya 13%. Ubwo 100 nyine sinzi ngaho. Eh, sinzi no kubona. Intervals. Positive infinity up to negative infinity. Twagesha. Kakano kayago. Kakano kayago. None se baratse gato kugira mu tuntu twayago. Kubera iki? Yago mu bantu yaketse ba mbere harimo babu na emenyawe mvira ngo twende basi twende basi twende basi twende basi ale twelele ale twelele ale tugale basi boso wasomye kigire ho kiganiro ufite mu kiganiro wowe nuko rero banyarwanda mujye munwa mu rugero impamvu yaketse emenyawe uri buka yagamo itigikeri igikeri cyane umutubu cyane byose byose ikeri umutubu byose kimwe uvuga ngo heka ntago bya gato tondukana frog and toad Kujicha imbere agati icheri n'umutubu frog na toad ni kimwe n'ibyo ngibyo frog nzika ari igiceri kuko ihene nzika ari igiceri frog ni umutubu nzika ari igiceri nyine abantu benshi bazi umutubu nari umutubu si uvamo igiceri nyine kagusobanurire frog ni umutubu toad ni igiceri abantu bajye basobanukirwa n'ese umutubu si imwe twarobaga imeze nk'udufi ujye muri biology wano ubibone nyine buretse umutubu si kagani twarobaga kameze nk'ifi duto yee gato ka kameze nk'ifi dusimbuka uko cyane yee urukenura rwano mu mwashamba rubyo yee ruriya rero urare iriya niyo toad eh karaka gira frog ni karaka gira cyane ah rangije nabe nokuvuga ngo rero emi yiswe igikeri na yago kora ko emi muvuga nabe harya je hadakora hesha Aha ndi kwa dire technique. DJ Brana kora kwa de show. Kuri station yose. Akenche kora ndumudi kwa dire kwa jari na ibi na wewe. Yego. Vuze ngo neza wa mwana wa mfura we. Kora ko jari na Brian yagafata ngo abanzi be. Nubundi yarazi ko eminyo ari umwanzi ugize gute. Uraho ngaho. Yego. Vugira ku mwanzi. Mwanzi. Uvuga ngo yagakibona eminyo wakinjira yavuze ngo umwanzi wanye nimero ya gatatu. Oya ya gatatu wa mbere ni Rene. Kabiri Jihadi. Brian. Eminyawe eh big man sasa kwa kangahera ah big man bari yunze ndi mu bugesera eh ari mu bugesera ku kibanza no kwinga kwa pastor Corona kamarade nuko rero nukuvuga ngo kwa na mugabe uyu mugore pastor Corona ingwa na menda costume eminyawe cinje eh eminyawe cinjira yego yabonye kera umwanzu ugize gute wo winjije nimo mvuga ugize gute yamushize mu yamutanze tuyungosha kore wafashira video muri live yaragize ati yago mwiganze ko yanje umuntu umwe muzigira mu mapantaro kora ko muhiga yego mwipantaro babu ni inshuti yande ya Philippe ko barakorana kuri the choice live aka inshuti da Irene ko barakorana kuki kuri the choice yego ikirenze ibyo ngibyo babu yatezwe iminsi ava ko azamwirukana bazina Daniel Rurema byanze kuba kora ko na Philippe fanye mubano ukora ko babari bogari bakabajyana ngo Philippe akabona indorerwamo imurikire yaragukora nkumbishe gasubiremo babera hagumye kwa kari bogari
ajyana Filipita akomeza kugira ngo umuntu bivuze cyane utana ngo twumvije kuvuga nje mvuga hejuru mvuga vuba vuba yego ngo babu yarahagumye kubera kari bogari akarindorerwa muri Filipita imumurikira ngabaze genda tujyanye nko muri Green Rondi ntago twajyana ntago twagaragara uko ubona uri igikara nk'abigikara ntago twajyana nje nawe na nyuma y'akazi twita dutandukana kajyana n'iminsi n'umuntu ntago zansiga iminsi yagusize nawe urasigara bana we akibona babureyo yavuze ati wasagarene wamutumye yego kugira aze gufata ko najye mu rukiko ndambaye igipapa safite modoka se ase modoka mbaga nitu umuntu yambara nabira nane ngore modoka ariko nzagura n'amakote nagenda nambaye bodaboda ariko simuseke sewe kurwaye ibirenge ariko nkayagwa wasangagize urwikiye bavuga ati wasanga y'indorerezo ariko nayagu yego ati na Filipita umva ibyo ndi buvuge aravuga ati kuki atabara wa ifoto kujya yoreza Rene na Filipita batagire banyote kwizechess.com isibo.tv.com yego uko muhonya bagazaba cyangwa se kuri mi.rwa urumva yego kukubakeka yarafite ishingiro kuko bari abanzi bari bagize gute bari baraho ngaho siko bya bintu urya biri seriye mbese cyuye rwagwangoruririre ariko ruri seriye rwagwangoruririre rwango rwo kubeshya ni radising ya ba The Ben wa Melody ibintu byose nta kibazo undi rwango rwo ruri operasiyo ku wa mbere rwa rwango rwo indising operasiyo The Ben element na mastermind muyoboke kwambe tuyibahe tuyihorere zitwaza icyo bitaho tamero mu kiganiro sende muri fitemo tumeze nk'anga utamero ah nawe rero isa tuzay isangire nge nawe eze ubuze ko muri fitemo tumeze nk'anga utamero nanga yandi kibintu byibwo utamero one ngega ngubwi ibintu tangiye kuzayuza props utaje kuzara muri operasiyo ikisi yezaje muri operasiyo muri twateguye nzana kanu ni utamero ni kuwa mbere tumanuka nambaye imyenda y'imikara complete z'imikara none se ubwo umukara kuva hasi umukara kugeza hejuru nambaye amasogisi y'imyeru umweru uzafite igisobanuro umukara ufite igisobanuro ku mutwe wanjye anga muzabona bakaruka dasanzwe ikintu kizacyanditsweho gifite igisobanuro gikomeye ndimo ndibaza ngo operasiyo ya pundi iti ikintu wakwitwaza niyo mpamvu maze aramasego arimo ndatekereza ubwenge ndatekereje biranga kuza nakutwaza senyenge mu ntoki simukade senyenge kubera iki subwo n'igipupa ariko agapupa kangana nawe ukamase cyangwa simukade ya Airtel pundi tubera abawe abeti buri ufite umabwire wananjye biraka byinshi n'ubungubu ibonye akara kurandangira muri show bizi pe wihagane ni Romeo Nyoshya ndagukunda urabizi mwana wa mfura we mbari wicaye atsiye ntunakarire pe icyo ari cyo cyonyine mwapfu kandi ukuntu bagakatemo kuvuga ko twambara ubukeyetsi yere kandi twa punditi pisi meko arewe kakano mugakatemo arewe kano kambara ubukeyetsi yere kagumisha ndambara ubukeyi mbaru aya oya mbaru shini mbaru shimana mbaruru mbaru jahiye ngwinurye akantu kayo gusa twakagezeho nkitahira cya cyandi akantu kayo no operasiyo nzabazanira munahamagara ambwira ngo kuki ari umuntu wakoranaga nawe wayibye kuki bigenze gutya akamuha bori subitse ese uko yakinishije ribu ngo suko yabakinishije urukiko urakoze cyane Romeo nzokanura kavuze umuntu wamagara ambwira ngo kandi n'umuntu makuru ukomeye hano mu gihugu cy'u Rwanda kuki ari umuntu wa mwaprodi nyina kamwe cyangwa wayibye kuki imyanzuro ubanza agenze kuriya ese uko yakinishije ribu sikwakinishije urukiko yego uwitwa Rikrik yaje kumara iki ngo nk'umuntu ngo wagaruye uvuganye na Google ngo nk'umuntu uvuganye na Google in New York cya hafi NY abitubona yago ase mwaje mu diaspora abataje none abahese bari Rikrik ni umunyamahanga oh yes cyangwa udapasa rwose ujya wigurira agacupa wavuye ahantu utinya imana
ndahiri imbere mane shobora byose tatuaje y'umuntu yarasibamye ashaka kubikuraho cha iba diaspora kuriya sinkigiye cyo nzaguma kakiru nzaguma ikigali binanyansubira iwacu yashe narifti yayago se iki yashe narifti yayago eh yashe narifti yayago eh ni muri yagwa mutwaye yari bajye modoka yagari utwaye ehe ikiri kicaye imbere inyuma hari rwa mu fiance wayago na vare undi mutupa rabaga pera kumwe sinzi zinarike tujya kuri fiance wayago ariko dore shahira tatuaje yarashaje irashaje ewe bega wadya ashaka kuyikora ndabizi ndabizi ikiga ashaka kuyikora twagiye kuri fiance wayago kuri fiance yagiye kuri tsika cyasha kada mere daga ya mire utumbwira impamvu mwita fiance kandi ngiye ntabyemera dore cyana dore cyana dore cyana yago de yakomi yako bad boy konkara fora tore ticha dore nyashi dore nyashi dore imitemeri dore imitemeri oya se dore ripusi dore ripusi dore hipusi dore dore cyana we ongera gira ngo kurura nyine uzana kurura ndakwiyamye kurura gira ngo ese ngitakire sha yago sha ndahubwiza kurome oyo munyago hayitabago yatomboye umukobwa mwiza w'inzobe muremure woroshye atetema ayo bas ubworohere bw'umugore abandi ubonye vuto tiko vuto tiko vuto tiko vuto ayo we sha ino igurira kabyere nibukanwa nibumwa fata gure fanta cyangwa igurira amata udore ko ari wakuru wakuzunga ayo we mugenda kwishyira kwishyira wayago impamvu ngiye mbihakana impamvu ngiye mbyemeza hakana nemeze ni gute sheri wu bayindi ntambiki impamvu ningiye kare kubwira wakintu eh waje papa yago yaratinye gusoka mu mustari nyine abona kamera ngari nyinshi kandi kamera yari yari varahari eh nayo yari kurira mu nayo yari ubwo niba bamubwira ngo nugutwika cyose babyapfandwa kintu kamera yago yari kurira mu rukiko atinye gusoka mu kamera nyinshi tamufata nambeshi mani impande zo zaduta kicire binyuma He doesn't like that thing, man. Get a yote. Yago yakase mwese mujye kuri Sirimu Jesus TV. Agaruka abanyamakuru bari niho yakatiye. Ina lah na maswabina kandi modoka ye yari iri ahantu bahita bagenda. Ina ari parisa muri marembo nayibonye. Urero we yahavuye aragaruka. Azaba twakoreraga igihe twese kujya muri kamera. Abwiye ngo beginage beginage. Abwira Sirimu Jesus. Gushangura kamera n'undi jundi waravuze ngo ndikwivugi ndikwivugisha. Ngo ndi gutwika. Ahita abwira ati beginage beginage team. Gata yuti. Yaman Gata yuti. Bad my conclave. 440. Popo. What's in your name? Poke. Poke. And they can go shrimp. Poke. Tamila sine tugavuga kitangukiwe Tamila sine yo sekire to tainer oya
kwariti ba prostamo nzi imiti bibabi sinzi imiti birimo kinini oni ngushimire cyane kumwanya wawe amore murakoze bari nawe wagoze cyane wa fro alright icibera ku kigondo za 3D TV Rwanda iyo ni imigendekere y'urubanza yago yabura ushinje cyabwa buranagamo n'uwinjiye ari ndangwa winjiye mu makuru ya mudasobwa reka mbisome neza wavuze izina nabi ry'umuntu bihita bigenda ukundi kuntu aha umuntu wageze mu buryo butemewe ku makuru abitse muri mudasobwa cyangwa mu rusobe rwa mudasobwa akaba yakatiwe umwaka imyaka ibiri isubikiye mu mwaka umwe muri rusange nitwa neza mu gihe cy'umwaka umwe azaba arangije igifungo gusa nubwo ibi bintu ari byiza gusubikira umuntu ariko twibuke yuko icyemezo cyo gutakatewe n'inkiko ubutaki gifite yego uza yuko imyaka ubara amazi yiga muri kaminuza mfabusa ibi mfabusa nta kazi ka leta wagira gute wakora kirije ubupanto aje mu kiyede cyangwa se mu gifundi cyangwa wipanga akazi uzufate mikoro bivuze ngo naho utandukanye na pioni ka Suezi wagiye mu iseminari iminsi akantu k'iseminari sikare ngo ukazana arangije avuye amara amasa anavayo mu seminari wa Samarije i Kigali yego amena amore imana bane namwe nawe kandi muhorane iteka ryose ayi wowe buretse gatasha buretse gukupa umuntu ngugira we ayi wowe yego uratangiye akamvuze dore baziriki igiye kubakwa mu Rwanda Jewe nagiye kuri gereza yahoze 1930. Yego. Ano musi yashije. Jewe ga Yesu wizuye gwe. Dore kirizi ya Romeo. Tuzayibereka ubuzakurikiraho. Amari mara nako. Turi kumwe kandi na Sana Juice yo mu gakombe, niji nziza, niji wabona muri alimentation yes ikwegereye, niji wabona muri supermarket, niji wabona kuri boutique ikwegereye, harimo mango, apple ndetse na cocktail. Ku bisobanuro wamakuzo karindwi 8/22/13/44 kwifuza kurangura Sana Juice yo mu gakombe, uburyohe ntagereranywa.